twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amazina yanjye ni Stina, ikiganiro ni The Prominence Show nk'uko mugikurikirana kuri Sock TV. Nk'uko twabibasezeranyije mu kiganiro cy'ubushize, twababwiye yuko uyu munsi mu kiganiro cyacu tuzaba turi kumwe n'umutumirwa, akaba ari umwe mu bayobozi bakuru ba Minisiteri ya Benekora, akaba ari umubwirizabutumwa, akaba amaze igihe kitari gitoya aho yatangiye kubwiriza ubutumwa afite imyaka 13, akaba agejeje na n'ubu agikora uwo murimo. Akaba uyu murimo yarawukoreye ahantu hatandukanye, mu masoko, mu mihanda, mu maeglize atandukanye, kugeza na n'ubu ngubu hakaba hamaze gukizwa abantu barenga ibihumbi 70. Urumva ko yakoze umurimo udasanzwe. Nta wundi tuvuga, turimo turavuga Gabriel Dubier. Akaba ari umwe mu bayobozi bakuru ba Benekora, akaba ari nawe wafatanyije na mugenzi we tangiza cyangwa se gutangiza uwo murimo. Uyu munsi rero turi mu biro byabo aho bakorera, ofisi yabo, cyangwa se headquarter, kuko bafite ahantu henshi hatandukanye bakorera mu migabane itandukanye hirya no hino ku isi, ariko turi ku biro byabo bikuru hano mu Rwanda i Kigali. Nyakubahwa, tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu The Prominence. Murakoze cyane. Twarabibasezeranije rero, abantu benshi tubabwira ko uno munsi muri buze kutuganiriza birambuye ku mateka ya Benekora muri Bibiliya, aho turi buze kumva byinshi bijyanye na Benekora muri Bibiliya. Gusa twihuse, turashaka kumenya Benekora hano hanze biravugwa, abantu benshi ntago babivugaho rumwe, kubera ko tuzi yuko muri Bibiliya handitswe yuko mu kubara usomye neza ibice 16 havugwa inkuru ya Kora na Biramu na Datani bigometse ku buyobozi bwa Mose. Imana iza kubahanisha yuko ubutaka bwa Sama bukabamira. Ntago bapfuye bonyine, bapfanye n'ibyabo n'ababo bose, bigaragara yuko barimbutse bagashira. Nyuma dukomeza kumva Benekora, na n'ubu turacyumva Benekora. Benekora byagenze gute kugeza na n'ubu ko Benekora bakivugwa, kandi tuzi yuko Kora yarimbukanye n'umuryango we ndetse n'abo bagabo barenga 250. Murakoze cyane. Njye kwanza kubashimira ku nyakira kuri plateau yanyu ya The Prominence. Nishema, murakoze cyane kudusura. Ntabwo navuga inkuru ya Benekora ntabanje gusobanura amateka yayo. Ubundi Imana yasanze umugabo witwa Abrahamu, iramuhamagara, iramubwira ko izamuha igihugu azabamo we n'urubyaro rwe. Icyo Imana yavugaga simply yavugaga ko izamuha urubyaro ariko ruzahinduka ishyanga. Ariko Imana isezerana Abrahamu ko abana be, kubera uburangare yagize, bazajya mu bunyagane bamare mu myaka 400 kugeza igihe Imana izongera ikabatabara ikabakuramo icyo gihugu. Inkuru irakomeza. Abrahamu abyara Isaka. Isaka abyara abana 2, ariko Imana ihitamo umwana wiwe bucura witwaga Yakobo. Nyuma yaje guhinduka Isirayeli, ari nacyo zina ry'igihugu Isirayeli dufite uyu munsi. Yabyaye abana 12, aribo bahindutse imiryango 12 ya Isirayeli. Yaje gukomeza nyuma y'amateka ariyo yaje guhinduka ndetse n'imiryango igize igihugu cya Isirayeli cyariho muri icyo gihe. Muri abo bana 12 aje kubyaramo umwana witwa Lewi. Lewi uwo aza kubyara abana 3 witwa Merari, Kehati na Gershoni. Abo 3 igihe Imana yahitagamo uzamukorera mu bana 12, uzaba set apart, uzashirwa ku ruhande kugira ngo ajye mu mirimo y'Imana, kuko Imana yari yariyemeje gutura mu gihugu cya Isirayeli. Ariko Imana ikavuga ngo kuko nje gutura muri mwe, kuko ari Imana nkuru ikenera abayikorera, mu kuramya Imana, mu kwihimbaza, mu kwishira hejuru, mu kwihereza ibitambo, iravuga ngo nihitiyemo ubwoko, ihitamo mu bumana bwayo umuryango wa Lewi. Abalewi nibo baje kuvamo abatambyi ndetse n'abakorera Imana mu cyo bita full time. Imana iza guhitamo Lewi. Muri Lewi aza kubyara abana 3 witwa Merari, Kohati na Gershoni. Merari, Kohati na Gershoni nibo miryango yari giza abalewi bose. Abalewi bose bavaga muri abo babyeyi 3, ari nabo bavagamo abakora imirimo yo mu itorero ndetse mu ihema ry'ibonaniro icyo gihe. Kohati rero aza kubyara abana nabo bagira kuri 4 witwa Amram aza kubyara witwa Izari. Kohati aza kubyara witwa Ezari.
aza kubyara witwa Ebroni, aza no kubyara uwitwa Uziyeli. Kuki ndi kuvuga amateka ndetse n'iyo miryango, ko ntabwo wavuga Kora utavuze inkomoko ye ngo umenye ahava. Rero uwo Amram niwe wabyaye Mose na Aroni, Izari abyara Kora. Bivuze ngo inkuru ya Kora ugomba kubanza ugasobanukirwe ko Kora yari cousin cyangwa se cousin brother wa Mose ndetse na Aaron. Yari inkuru y'urugendo. Mose Imana iramuhamagara imubwira gutwara ubwoko, ariko Imana inyuza ubwoko bwayo mu butayu kuko yagombaga kubanza kubiyereka mbere yuko ibahereza igihugu yari yabasezeranyije. Imana ihitamo kwizabiyereka mu butayu, nibwo Imana yabonekeye Mose imuhereza umurimo w'ihema ry'ibonaniro, imubwira n'abazayikoramo, ariko mu kumubwira abazayikoramo Imana ihitamo specifically undi mu brother wa Mose kuzaba umutambyi mukuru ureberera abandi bagenzi be b'Abalewi. Imana ijya guhitamo witwa Aaron. Bivuga ngo Imana yahisemo Mose wo kwa Amram, ihitamo na Aaron wo kwa Amram. Icyo gihe hari abantu batandukanye mu ba cousin brother b'icyo gihe, bari bamwe mu bayobozi. Hari Kora. Kora abonye ko Imana ihisemo Mose, Imana ihisemo Aaron, kandi nawe yavaga mu muryango wa Kohati, mu muryango umwe wa Mose. Kora aravuga no, ntabwo bishoboka, ntabwo Imana yahitamo umuyobozi mukuru w'igihugu ngo ihitemo Mose, nirangiza ihitemo umutambyi mukuru uzaza akadutegeka, kuko mu mategeko Imana yarahaye Abalewi nuko batari bemewe gukora ku nshingano z'abatambyi. Bivuze ngo bakoreraga inshingano zose, imirimo yose yakorerwaga mu ihema ry'ibonaniro, ariko specifically abana ba Kohati batari aba Amram, aba Aroni, ntabwo bari bemewe gukora imirimo ya gitambyi. Bivuze ngo bakoraga ku bintu, ndetse byari kure cyane ku buryo abana ba Kohati harimo na Kora umwuzukuru we, umwuzukuru wa Kohati, ntabwo bari bemewe gukora ku bya gitambyi. Ikitangaza nuko batari bemewe no kubikoza intoki babishaka ku bitugu, abatambyi babishaka ku bitugu. Byari mu buryo bugaragaza ko bari munsi y'ubutegetsi bwa Aaron, nakwita ubutegetsi munsi y'ubutware bwa Aaron. Kora arahaguruka aravuga no, ntabwo ibintu bishobora gushoboka. Niho dusoma inkuru mu kubara. Arahaguruka ajya kwifatanya n'abagabo witwa Abiramu na Datani, bo bakomokaga mu muryango wa Rubeni. Rubeni wari imfura, ariko mwibuka amateka ya Rubeni, nyagiyemo gakeya, yanduje igitanda cya papa we, bituma yamburwa, yaryamanye n'umugore wa papa we wa se, yamburwa ubutware bwo kuba umuyobozi, byahawe Yosefu. Niyo mpamvu uw'Imana yahisemo wasimbuye Mose yari Yosuwa, wavaga mu muryango wa Efrayimu wa Yosefu, kuko ubutegetsi bw'igihugu bwari bwarahawe bene Yosefu, ndetse bya gitambyi byari byarahawe bene Aaron. Rero Kora aravuga no, njyewe personally we yashakaga ubutegetsi bwa gitambyi. Agiye guhura na bene Rubeni, bo bashakaga ubutegetsi bw'igihugu. Bo urumva bavizaga Mose nk'umuyobozi mukuru, Kora na viza Aaron nk'umuyobozi w'umutambyi. Aravuga no, tugomba kugenda tukabafesinga. Inkuru murayizi ukuntu yagenze, bagenda baboshya abagabo 250. Mu by'ukuri abo bagabo 250 bari ndetse n'abayobozi. Bivuze ngo Kora yari umuyobozi ku rwego ahantu yashoboraga no guhindura ubuyobozi bwose Mose yashizeho kurwanya Mose. Yari umuntu ukomeye cyane ku buryo Mose yavuze ngo no, igisigaye uko Imana yantabarana, kuko Kora yari umuntu ukomeye. Ndaza kubisobanura nyuma aho ngaho. Baragenda barahaguruka bajya kureba ubwoko, barabwoshye, baranje bahamagaza Mose bavuga no, hano agomba kugaragara. Murabizi ukuntu inkuru yagenze. Mose yaravuze no, ni Imana yashizeho. Ikintu bibagiye nuko ntabwo Mose yishizeho, ntabwo Aaron yishizeho, ni Imana yari yabashizeho. Muri iyo rebellion cyangwa se uko kwigomeka, murabizi ukuntu ubutaka bwasamutse. Aho ngaho ari nk'umuntu rero ya bene Kora itangira. Ubutaka bwarasamutse. Abiramu n'umuryango we, Datani n'umuryango we, na Kora n'abagabo 250 bari abategetsi. Barapfa icyo gihe. Abagabo 250 bo ntabwo bapfuye, ahubwo ubutaka bwasamutse bumira Kora, bumira Abiramu n'umuryango we, Datani n'umuryango we. Ubutaka burifungana, bagenda ikuzimu uko birivuga ari bazima. Ariko abagabo 250 basigaye, umuriro wavuye mu ijuru urabakongora. Rebellion irahaguruka gutyo muri icyo gihe. Barapfa.
bapfuye hari ikintu cyabaye kidasobanutse. Bisobanure mu buryo bwanjye. Ari n'abantu benshi bakunda gufata conclusion zabo. Murazi bavandimwe, ntabwo ibyanditswe bigira amarangamutima. Umuntu ashobora kugira amarangamutima ariko ibyanditswe ntabwo bigira amarangamutima. Benshi bakunda kuvuga ngo Kora n'umuryango we barapfuye, Datani n'umuryango we barapfuye, Abiramu n'umuryango we barapfuye. Ariko ndashaka mvuge, Bibiliya iravuga ngo umuntu nacumura Imana izahana kugeza ku rubyaro rwa 4. Bivuze ngo urubyaro rwa 4 ruzagira ingaruka z'icyaha cy'umuntu umwe. Niyo mpamvu wabonye Imana yisha Abiramu, yica Datani, yica aribo urubyaro rwa mbere, yica ndetse n'urubyaro rwa 2 abana babo barapfa, kuko Imana niba bafite n'abuzukuru simbiza, ariko nabo bahise bapfa kuko Imana yabaraga icyaha kugeza ku rubyaro rwa 4. Ariko byari bitandukanye iyo byageraga ku Balewi. Iyo niyo mpamvu ya mbere isobanura impamvu bene Kora batapfuye. Kubara 26:11 biravuga ngo ariko bene Kora ntibaragapfa. Bivuze ngo mu gihe Datani n'umuryango we bapfaga, Abiramu n'umuryango we bapfaga, icyaha cya Kora cyagarukiye kuri Kora. Hari abantu benshi bagenda bashaka komantere zabo. Hari impamvu 3 zituma bene Kora batapfuye icyo gihe. Iya mbere, ngiye kuvuga amakomantere biblique, naze mvuge ngiye personally view yanjye on the fact yatumye bene Kora badapfa. Iya mbere bavuga yuko bishoboke cyane ko bene Kora muri icyo gihe bari abana bato. Iyo ni komantere biblique bamwe muri theologian n'ubushakashatsi bwagaje bashobora kuba bari abana bato, bituma batayibazi ibijya mbere, basigarana na mama wabo igihe Kora yajyaga kwigomeka. Abandi bavuga no, bari bakuze ahubwo banze kujya kwigomeka na papa wabo kuko bubahaga ubutegetsi bw'Imana, kandi ko bubahaga ko Imana ariyo yashizeho Mose, Ishona, Aaron. Ariko personally njyewe ukuntu mbibona nuko biravuga ngo Abraham agiye gutanga icya 10, yagitanze Abaheburayo 7:10-11, bivuga ngo yatanze icya 10 agitangiye Lewi wari mu nda. Kubera iki icya 10 Abraham yahaga Imana ntabwo ari icya 10 yahaga Imana, ahubwo yari abana be yahaye Imana. Niyo mpamvu Lewi aje ntiyatanze icya 10 kubera ko Abraham yari yamutanze deja ku Mana. Bivuze ngo impamvu Imana itakoze ku rubyaro rukurikira rwa Kora, itakoze kuba bene Kora, nuko Imana yafitanye isezerano ry'umwihariko n'Abalewi. Bivuze ngo Abiramu na Datani bari imiryango ya Abiramu na Datani, ariko Kora yari uw'Imana ndetse n'urubyaro rwiwe bari ab'Imana. Bivuga ngo Imana yafitanye isezerano y'umwihariko na Aburahamu binyuze muri Lewi, kuko Imana yamufashe. Niyo mpamvu Lewi nta kandi kazi yakoraga keretse kwigisha Imana, kwigisha bene Yakobo bose inzira z'Imana. Niko kazi kabo, batangiraga ibitambo, baririmbiraga Imana, baramyaga Imana. Akazi ko nyine bakoraga, baramyaga Imana icyo gihe. Ariko Imana yafitanye isezerano na Lewi, bituma nubwo Kora yakoraga icyaha Imana yamukoraga, ariko isezerano Imana yafitanye na Lewi binyuze muri Abrahamu ryari rirerire kandi yari rikomeye cyane kurusha ibyaha Kora ashobora gukora. Niyo mpamvu imbyaro 7 usomye mu Ngoma za mbere 6:31 Bibiliya avuga igaragaza uburyo Samweli yavaga nyuma y'imbyaro 7 haje gukomoka Elkana wabyaye Samweli. Ibaze Samweli ni Imana yahisemo kugira ngo yimika abami, niyo muntu wa mbere wimitswe nk'umujaji, akaba icyarimwe umutambyi mukuru, akaba icyarimwe umuhanuzi, akaba icyarimwe umuyobozi w'igihugu. Niwe waje guhitamo abami 2, wimitse abami 2 bategetse kandi bakomeye ba Israel. Ni gute mu rubyaro rwa Kora Imana yakomeje umurimo wayo n'umuhamagaro wayo yari ifite ku Balewi, ihitamo umugabo nka Samweli. Byakomeje naho ngaho Imana yakomeje no mu gihe cya Dawidi. Imana yagiye guhitamo abakumirizi ndetse n'abaramyi mu ihema Dawidi yari yayubakiye Imana muri Yerusalemu. Dawidi ajya guhitamo abo mu muryango wa bene Kora, harimo Hemani, ihitamo n'abandi bagiye batandukanye bari abakumirizi. Ibyo bisanga mu Ngoma za mbere igice cy'9 umurongo wa 11. Bivuze ngo n'abakumirizi, Imana yakomeje umurimo w'abakumirizi ihuhereza bene Kora kuko bari Abalewi bari bashinzwe gukora mu nzu y'Imana. Si ibyo n'ibyo gusa, abasirikare, bamwe mu basirikare bakomeye barwanye na Dawidi bari bene Kora. Ubisanga mu Ngoma za mbere 12:6. Harimo abantu bava mu rubyaro rwa Kora bakomeje imirimo y'ubusirikare, bivuze ngo bari ingabo zikomeye. Uragenda ubibona ko
Imana yakomeje umugambi wayo ititaye ku cyaha Kora yakoze. Rero abantu bavuga ngo bene Kora barapfuye, babivugana probably kubera amarangamutima y'uburyo usoma iriya nkuru ukabona uburyo bahemukiye ubutegetsi, ariko amarangamutima yawe ntabwo azahindura ibyanditswe. Imana yakomeje umugambi wayo n'abakomotse kuri Kora, nubwo Kora yigometse, nubwo Abiramu n'umuryango we bapfuye, Datani n'umuryango we bapfuye, ariko nta sezerano Imana yifitanye nabo. Imana ifitanye isezerano n'Abalewi bakomokamo Kora. Rero Kora yari umugabo, uretse ko kuba yarigometse, ariko yari umugabo w'Imana ufite karagiteri, kandi yari umugabo w'Imana ufite ubwenge. Kuko ni gute buriya Kora ni ijambo ry'Iburaya ritangaje cyane. Ni ijambo rivuga ngo uruhara. Kora bivuze uruhara. Icya kabiri Kora bivuze barafu, ice. Kubera iki? Kubera uruhara. Kubera iki? Kubera ko Kora yari umugabo ufite ubwenge, yari umugabo uzi ibyanditswe by'Imana, ku buryo ageze ahantu challenginga, ntiyari afite kubaha no guca bugufi, ariko yari umugabo ugeze ahantu ya challenginze Imana, aravuga no man, ni gute wahitamo umukazini wanjye njye undeke, nta rezo nimwe ufite yo guhitamo. Ni mu bumame Imana yadesize kwica Kora, ariko Kora yari umugabo ufite ubwenge. Kuba waricaye muri sere bose, urabizi ukuntu abisire batekerezaga kurya, batetaga, ariko umugabo akavamo agatekereza akavuga no, ubutegetsi buri gute bujya mu muryango umwe. Yari umugabo ufite ubwenge bw'Imana, nubwo yabukoresheje nabi muri revolt, ariko umugabo ufite ubwenge. Niyo mpamvu zaburi zanditswe na bene Kora bazita zaburi z'ubwenge, kuko bari abantu bafite ubwenge bw'Imana, ko bari buzuye ijambo ry'Imana. Dawidi yavuze ngo ijambo rye rituma ngira ubwenge kurusha n'abasaza bafite imisatsi y'imvi, kuko ijambo ry'Imana rituma ugira ubwenge. Kora bivuze uruhara, umuntu ufite experience n'ubwenge. Cya kabiri, Kora yari umugabo ufite caractère, kuko Kora bivuze ice, barafu, yari akomeye. Niyo mpamvu decisions ze atazivuyeho. Bivuze ngo rero kuba Kora yakoze nabi nibikura yuko Imana yakomeje guhitamo abanyabwenge, abahanuzi, ndetse n'abantu bafite caractère ikomeye, havamo abasirikare. Imana yakomeje umugambi we guhitamo bene Kora, kuko yari Kora bivuze barafu, bivuze ice, ikintu gikomeye. Niyo mpamvu muri we havuyemo ingabo zikomeye zarwanye na Dawidi. Ntibyatumye Imana ikomeza, kuko biravuga ngo izina niwe muntu. Ntibyakuye ko Imana ikomeza umugambi wayo n'urubyaro bakometse kuri kwa icyaha cya Kora. So abantu benshi bakunda kuvuga ngo bene Kora barapfuye, bo ni conviction zabo zishingiye ku marangamutima, bitewe n'ukuntu batumva inkuru, n'ukuntu bari emotional, kumva uburyo Mose yikubise hasi agamara. Ariko nibikura ko Imana akomeje umugambi wayo na bene Kora nyuma yaho. Emani ni ibimenyetso, Samuel ni ikimenyetso ko Imana akomeje umugambi wayo ku rubyaro rwa Kora rukomoka kuri Kohati uva kuri Lewi. Isezerano ryari riremereye kurusha icyaha cya Kora, ibyo bitari kubara n'abakurikiye. Urakoze cyane kudusobanurira byinshi, ariko usanga abantu akenshi impamvu batumva ibi bintu nuko muri iriya nkuru yo kurimbuka kwa Kora ndetse na Datani na Biramu n'imiryango yabo, abantu benshi bahita bafatiraho bakumva yuko Kora nawe yajyanye n'urubyaro rwe. Hari ikintu kimwe usobanuye abantu ushaka ko twumva wenda tunasobanukirwe kurushaho, yuko Kora yari uwo mu muryango wa Lewi. Imana yari ifite isezerano rikomeye ku muryango birenze kuba yahana icyaha cye kurushaho, sibyo yuko bitamubujije kurimbuka kubera kwigomeka, ariko umuryango we warasigaye, by'umwihariko nk'umuntu ukomoka mu muryango w'Abalewi. Ikindi kibazo, hari ikibazo dushaka kukubaza kijyanye n'izi zaburi zahimbwe na bene Kora. Wabikomojeho uvuga ngo bene Kora bahimbishaga zaburi zabo ubwenge, nk'uko babikuye kuri se Kora. Gusa hari ikintu dushaka kudusobanurira. Bivugwa cyane, abantu benshi babivugaho bitandukanye, nanone bigaruka yuko bavuga yuko izi zaburi zishobora kuba zaranditswe cyangwa se zaranditswe nyuma yuko bapfa. Wadusobanuriraho birambuyeho gatoya bijyanye n'izo zaburi, kwandikwa kwazo bimeze bite, bene Kora gupfa byagenze gute kugira ngo izo zaburi na bugingo n'ubu zibe zigihari? Murakoze cyane. Ikindi buhero ndaza guhera no ku magambo y'Imana. Imana yaravuze ngo kugira ngo ikintu cyemezwe ko ari ukuri, hagomba kuboneka abahamya babiri cyangwa batatu. Yego. Kuba wahaguruka ukavuga ikintu ni byiza bitewe n'ukuntu wagisomye, ariko nimba udafite abahamya babiri cyangwa batatu muri Bibiliya bahamya ukuri kwawe, waba uhagaze ku kinyoma. Ntabwo Bibiliya isobanurwa n'uburyo wabyutse,
ntabwo bibiri isobanurwa na titre ufite, ntabwo bibiri isobanurwa na experience umaze mu murimo w'Imana, ntabwo Bible isobanurwa na titre ndetse n'imyaka experience umaze ukorera Imana. Bible isobanurwa na Bible. Kuko Imana yavuze ngo hagomba kuboneka abahamya babiri cyangwa batatu kugira ngo ikintu cyemezwe, kuko icyo gihe abantu barahaguruka bavuga yishe umuvandimwe wanjye. Imana yakeneraga abahamya babiri cyangwa batatu babonye uwo munico kugira ngo icyo kintu cyemezwe ko ari ukuri. Kuko Imana ashaka ko habaho icyo bita justice mu gihugu. Rero n'ibyo ngicyo bijyana no kuri Bibiliya. Ntabwo ushobora guhaguruka icyanditswe kimwe ngo ubwirize ku cyanditswe kimwe, ntibibaho. Hari n'abantu benshi babwiriza bagahagarara ku cyanditswe kimwe bakavuga ngo no, iki cyanditswe ni uku nguku ni ukuri. No, kuba wagikuremo ibintu kikiri kuri. Shaka ibimenyetso cyangwa se abahamya babiri cyangwa batatu muri ibyo byanditswe, ibindi bibiri cyangwa bitatu bihamya ko icyo kintu ari ukuri. Abantu rero bahaguruka bakavuga ngo Zaburi zanditswe mbere y'uko bene Kora bapfa, ngo nyuma baje gupfa Zaburi zikaza gukoreshwa. No, ntabwo Zaburi zanditswe mu gihe cya Mose. Ntabwo Zaburi zanditswe mu gihe cya Mose. Zaburi zanditswe mu gihe cya Dawidi, kuko ni mu gihe cya Dawidi Zaburi ziswe Zaburi. Kuko ni mu gihe cya Dawidi habaye icyo bita restoration, guhembuka ko kuramya no guhimbaza. Zaburi zanditswe mu gihe cya Dawidi. Umuntu wenyine wanditse Zaburi zizwi zashizweho ni igihe Mose yaririmbye. Dawidi yaje kwifata Zaburi nyuma ayishyira muri za Zaburi zindi zaje nyuma zari indirimbo. Mose niwe wenyine wanditse Zaburi yo kuramya Imana no guhimbaza Imana, ashima Imana igihe bambukaga inyanja itukura. Ariko nyuma nta bandi banditse Zaburi zanditswe mu gihe cya Dawidi. Ushobora kubiprovinga mu buryo bworoshye cyane. Iyo usomye neza Zaburi usanga tumaze tumenye Zaburi za bene Kora ni izihe. Zaburi ya 42, Zaburi ya 44 kugeza kuri 49 usanga ari Zaburi yanditswe na bene Kora. Zaburi ya 84 kugeza kuri 85 ni Zaburi yanditswe na bene Kora. 87 kugeza 88 zanditswe na bene Kora. Izo Zaburi nizo zanditswe na bene Kora. Ariko zanditswe nyuma mu gihe cya Dawidi nibwo Zaburi zanditswe. Abantu bavuga ngo rero bene Kora banditse, ushobora kwemera ko zaranditswe na nyuma y'uko iriya tragedy iba bakomeje bazandika. Ariko kuvuga ngo banditse Zaburi baje bapfana na papa wabo, nyemeye bikoresha ijambo biri nonsense. Uhagaze ku kintu kitagaragara. Ngewe proving fact yanjye nicyo dushaka nibyo byose. Tujye mu Ingoma za mbere 16, Ingoma za mbere 16 kugira ngo abantu base kubyisomera babibone. Ingoma za mbere 16 birushaho kudufasha cyane kugira abantu babyisomere. 16 umurongo wa 4. Kandi ashyiraho Dawidi bamwe mu Balewi ngo bakorere imbere y'isanduku y'Uwiteka, bajye bibutsa bashima Uwiteka ya Israeli, Imana ya Israeli, bayisingiza. Nibwo bwa mbere Dawidi yestablishinze praise and worship mu nzu y'Imana, bashima Imana Israeli. Kuko iyi sanduku yari imaze imyaka myinshi mu banyamahanga, imaze kugaruka. Dawidi ati no, hejuru y'ibitambo bitangwa mu nzu y'Imana, hejuru y'ibindi bintu bikorerwa mu nzu y'Imana, ngiye kongera ikindi kintu cyitwa kuramya no guhimbaza Imana muri za Zaburi. Bashima bayisingiza. Ahitamo wo ku Balewi, hari imiryango igiye itandukanye, harimo Azafu. Ariko kugira ngo umenye neza n'abandi bantu bari barimo, usoma umurongo wa 40 epfo bakomeza bavuga za Zaburi bagenda bazishima Imana, bagenda bafata agiye atandukanye. Ariko usomye 37 usanga bavuga ngo hanyuma asigayo Azafu na bene se. Ni Azafu na bene se kugira ngo bahore bakorera imbere y'iyo sanduku nk'uko byari bikwiriye imirimo y'iminsi yose. Bakorera iki? Bo specifically bari kuramya Imana no guhimbaza Imana iminsi yose, basingiza Imana, hahora ari praise and worship. So mu murongo noneho wa 41 ndetse na 42 ngo kandi hamwe nabo ben bande bazafu ashyiraho Hemani, yari umuryango wa Hemani. Ashiraho na Yedutuni n'abandi batoranyijwe bavugwa mu mazina yabo kugira ngo bahimbaze Uwiteka, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. 42 kandi Hemani na Yedutuni bageraga amakondera n'ibyuma birenga by'abantu bajyaga
bavuza bagira ibintu bitera indirimbo z'Imana kugira ngo bashyireho benedutini ngo barinde irembo. Igihe Imana uwo nguwo bavuga ava mu muryango wa Kora, bivuze ngo birashoboka cyane ko Zaburi zanditswe na Hemani. Umuryango wa Hemani, kuko ari umuryango uva kuri Kora, nibo banditse za Zaburi. Ko ntabwo bambwira ngo icyo gihe abana ba Kora bahimbye Zaburi. No. Can I prove myself? Umurimo wa Kora n'abana b'icyo gihe ntabwo ko ari guhimbaza Imana. Nta nubwo ari kwandika Zaburi. Umuntu wenyine wanditse Zaburi yari Mose. Imirimo yabo icyo gihe yari kwikorera ibyari ibyahera cyane, bakamuvinga uko tabenako yamuvingaga, no kubyitaho no kubyeza, no kubikorera amasuku, no gukora isuku ahera cyane, habaga isanduku n'icyo umurimo bari bashinzwe. Ntabwo bari bafite dimension yo kuramya Imana ku buryo bashaka kwandika Zaburi. Ikindi iyo usomye Zaburi 42 kugeza kuri 45, Zaburi zose nagiye mvuga, usanga ari abantu bavuga ba data, apana data. Badata bivuze ngo bari bisekuruza cya Kora. Bigaragara cyane ko iziya Zaburi zanditswe mu gihe cya Dawidi na bene Kora, ariko bava kuri Hemani, ariyo nawo umuryango wa bene Kora. Abantu bavuga ngo ntabwo bishoboka cyane ko inshingano zabo Bibiliya irazerekana, bikoreraga ibikoresho urumva bamuvingaga bava ahantu hamwe bajya ahandi. Bene Kora rero, bene Kohati bikoreraga ibyo bintu ku bitugu abatambyi bagakoreshe bagenda. Ntabwo bari bafite that much wisdom yo kuramya Imana bakoresha Zaburi. So nongeye bisubiremo, ntabwo bisobanurwa n'amarangamutima n'uburyo wumva ushaka ibintu cyangwa ushaka gutwaramo abantu. Niho hava icyo twita abigisha b'ibinyoma. Ari umuntu ashaka kuba ari umukozi w'Imana w'ukuri, ariko ari umwigisha w'ikinyoma, kubera ko sometimes ashaka kuba yigisha bijyana n'amarangamutima ye. Nuko nguko nicyo nasobanura. Murakoze cyane kudusobanurira birambuye ku mateka ya bene Kora, ko ni ikintu gikomeye cyane ko abantu benshi babivugaho bitandukanye. Tutatinya no kuvuga ko hariho n'abakozi b'Imana batabasha kubyumva neza ko kimwe ngo banabisobanukirwe. Murakoze cyane, reka tubashimire. Ikiganiro cyacu cyari The Preeminence nk'uko twabibabwiye. Ahangaha twari turi mu biro bikuru cyangwa se headquarter ya bene Kora, aho twari turi kumwe n'umwe mu bayobozi bayoboye iyi ministeri, akaba ari Gabriel Dubier, akaba ari umubwirizabutumwa nk'uko twabibabwiye dutangira, akaba yararimo dusobanurira birambuye ku mateka ya bene Kora. Icyo nababwira gikomeye kurushaho ibindi nabanungutse uno munsi nuko Bibiliya idasobanuzwa n'amarangamutima, ahubwo ukenera umuhamya urenze umwe, 2, 3 mu byanditswe bagaragaza yuko ibyo urimo uravuga ari ukuri. Bitabaye ibyo uba umwe mu bigisha b'ibinyoma, nk'uko umukozi w'Imana amaze kubidusobanurira. Waba ufite igitekerezo, waba ufite ikibazo, ushobora kutwandikira kuri email cyangwa nimero de telefone zirimo ziratambukaho nonaha, kugira ngo ibitekerezo byanyu, ibibazo byanyu tubashe kubishyikiriza umukozi w'Imana abasubize. Murakoze cyane. Ikiganiro The Preeminence nakagaruka buri gihe tugenda tubibatangariza abatumirwa, insanganyamatsiko tuzajya tuba dufite zitandukanye. Tubibutse yuko iki kiganiro mugikurikirana kuri Sock TV, akaba ari ikiganiro muzajya mukurikirana mu ndimi zitandukanye: Ikinyarwanda, Igifaransa, Icyongereza, kuko Sock TV ni televiziyo mpuzamahanga aho duhesha umugisha cyangwa se duha amahirwe abantu batandukanye bari mu bihugu bitandukanye, bari ku migabane itandukanye, babasha gukurikira iyi televiziyo kugira ngo babashe kumva ndetse no gusobanukirwa byinshi mu murimo dukora. Imana ibaha umugisha. Amazina yanjye ni Stina. Ntimwibagirwe gusubscribinga cyangwa se ngo mukande kuri iyo nzogera mubona aho hasi, kugira ngo mujye mubasha kubona notification zibabwira yuko twatangiye ikiganiro ndetse n'ibindi bikorwa Sock TV bagezaho. Imana ibaha umugisha. Bye.
Shalom shalom, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Mugisha Jackson. Nishimiye kubatumira cyane mu materaniro adasanzwe dufite kuri Pefa Igikondo ku cyumweru kuva isaa 7 zuzuye Igikondo. Ndifuza kubatumira ntiwazagira ubura. Nimba uri i Kigali ntuzabure, nimba uri mu Rwanda ntuzabure, kandi uri hanze y'u Rwanda ushobora kudukurikira kuri channel yacu ya YouTube yitwa SOK TV cyangwa se SOK TV. Ndagutumiye ntuzabure. Turi kwiga ibijyanye na spiritual influence, uburyo ki abantu twakwe influence cyane cyane abakristo, uburyo ki twakwe influence ku spheres yose agiye atandukanye y'ubuzima busanzwe, muri education, muri politique n'ahandi hagiye atandukanye. So ndagushishikariza ntuzabure. Nyuma tuzagira igihe cyo gusengera abarwayi, tuzagira igihe cyo gusengera abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye. Ntuzabure, nziko Imana yakora ibitangaza, nziko icyananiranye hari Imana yakora. So ndagutumiye ntuzabure, kandi nizeye ko Imana ya data izakora ku buzima bwawe, kandi ubuzima bwawe buzahinduka kuva uwo mugoroba. Yesu abaho umugisha. Twibuka twese ndi kuri iki cyumweru ku itariki 8, ntimuzabure. Yesu abaho umugisha. Shalom shalom.